Yesu ashimwe bene data, turashimira Imana kuri uyu mugoroba mwiza Imana iduhanye kugira ngo tuganire amagambo y'Imana, twungurane ku by'uru rugendo, dusangire intego y'amagambo y'Imana nk'uko muyifite ivuga kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo, nayoboweho n'umwuka w'Imana mu buryo dukwiriye gutegereza kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Abanyetorero, abizera, abacunguwe dukwiriye dutegereza gute kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo? Ndashimira Imana ko uyu mugoroba Imana iduhaye uburyo, iduhaye amahirwe yo kongerana kungurana, yo kongera guterana dusenga Imana kandi duhugurana. Imana iduhana umugisha. Mu nkundire mbanze mbibwire, nitwa Rukundo Innocent, ndi umugabo wubatse, mfite umudamu n'abana babiri, dusengera ku itorero rya ADEPR mudugudu wa Ntora ikoresha ururimi rw'icyongereza, aho niho Imana ibaye iduhamagariye kandi niho dukorera umurimo w'Imana wo kubwiriza ubutumwa bwiza, ndetse mu itorero ndi umudiyakoni, ariko ibyo byose ndabishimira Imana ko ni ubuntu bw'Imana. Mu nkundire tudatinze tuze kuganira cyane kuri iri jambo rivuga kugaruka kwa Kristo, ariko by'umwihariko uburyo dukwiriye gutegereza kugaruka kwa Kristo, uburyo dukwiriye kwitegura kugaruka k'umukiza wacu Yesu, kuko Yesu waduhamagaye, Yesu watuzanye muri uyu mushinga w'agakiza, yari yaramaze kuwutunganya neza, yarawuteguye, Imana yarawuteguye, ishyiramo Kristo, idushyiramo, natwe iraduhamagara kugira ngo dukore uru rugendo. Twahamagariwe gusa na Kristo kugira ngo tumara gusa na Kristo tuzamurikirwa Imana Data. Haleluya! Imana ishimwe kuko uyu mugoroba tubonye umwanya wo kongera kubigarukaho, ariko nanone uyu Kristo waduhamagaye, aduhamagariye kwezwa, aduhamagariye gutunganywa, hari aho yifuza kutugeza, hari aho yifuza kudutuza, kandi ibyiringiro dufite nuko umusozi wera tuzawuturaho, nuko tuzaba mu ijuru rye ryera, nuko tuzabana nawe ubuzima bwacu bwose buzakurikira ubuzima tubayemo turi mu isi. Urwo rugendo rero turutegura tukiri muri iyi si, ntabwo ari urugendo ruza ubuzima bwo mu isi burangiye, ahubwo ni urugendo tubamo tukiri muri iyi si. Mu nkundire tudatinze tuze kuganira ku magambo y'Imana tuyasoma, turasoma mu bice bitandukanye, ariko igikuru ni icyo ngicyo cy'uko turakomeza gutinda cyane ku buryo dukwiriye gutegerezamo Kristo, ku buryo dukwiriye kwiteguramo kugaruka k'umukiza wacu Yesu. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice cya 12 duhereye ku murongo wa 42. Turaza gusoma no mu bindi bice, ariko mu nkundire duhera aho ngaho. Luka ibice 12 umurongo wa 42. Turakoresha umwanya muto kuko ndabizi neza yuko namwe umwanya wanyu uba utari mwinshi cyane. Umwami Yesu aramusubiza ati, ninde gisonga gikiranuka cy'ubwenge shebuja azasigira abo mu rugo rwe ngo abagerere igerero igihe cyaryo? Hahirwa umugaragu shebuja azaza agasanga abikora. Ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibyo afite byose. Mana yacu ishimwe cyane. Mu nkundire duhite tunakomerezaho, dusome mu rwandiko Pawulo intumwa yandikiye itorero ry'Abatesalonike, ibice 2 umurongo wa 16, nayo ni amagambo atwereka uburyo dukwiriye gutegereza umwami. Haleluya! Ndumva nuza umunezero uyu mugoroba kuko umwuka w'Imana yongeye kutuyobora ahangaha. Byashoboka ko twari buvuga ibindi, Bibiliya ifite amagambo menshi, ariko ni byiza kuyoborwa n'umwuka w'Imana, tukamenya icyo dukwiriye, tukamenya uko umwuka tuyoboye kandi tukamwumvira. Ibyo nabyo biri mu buryo bwo gutegereza Kristo. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Dutegereza Kristo dutega amatwi, twumvira umwuka. Ibice 2 Abatesalonike, urwandiko rwa 2 rw'Abatesalonike ibice 2 umurongo wa 16, handitse ngo, nuko umwami wacu Yesu Kristo ubwe n'Imana Data wa twese yadukunze ikaduha ihumure ry'iteka ryose n'ibyiringiro byiza kubw'ubuntu bwayo, ihumuriza imitima yanyu, ibakomereze mu mirimo yose myiza n'amagambo yose meza. Amen.
Mana yacu ishimwe cyane. Imana idukomereze ihumure mu mitima yacu, ndetse dukomereze mu mirimo yose myiza n'amagambo yose meza. Mana ishimwe cyane. Kuki duhereye kuri aya magambo yo muri Luka igice cya 18 umurongo wa 42? Ni amagambo Yesu yavuze ariko amaze gusubiza Petero ikibazo Petero yamaze kumubaza. Yesu yari amaze kubabwira uburyo bakwiriye gutegereza kugaruka kwe, uburyo bakwiriye kumara igihe bategereje kugaruka k'umukiza wabo ari we Kristo. Uyu munsi twebwe tubwirwa aya magambo ni ayacu, aya magambo ni ay'itorero, aya magambo ni ay'umusore wacunguwe turi kuganira uyu mugoroba, ni aya mwese muteze amatwi ijambo ry'Imana, ni ay'itorero, ni ay'abizera bose. Petero yari amaze kubaza Kristo ati, databuja, uwo mugani umaze guca hejuru Yesu yari amaze kubabwira uburyo bakwiriye guhora bakenyeye mu mitima, amatabaza yabo akaka, bakamera, abaha ikigereranyo cy'abagaragu bategereza shebuja wagiye mu bukwe, kugira ngo igihe agarukira ava mu bukwe bahaze kumwakira, nakomanga bamukingurire vuba. Kuko nasoza babwira ko hahirwa abagaragu shebuja azaza agasanga bari maso. Yabakanguriraga kuba maso bategereje kugaruka kwe, bategereje his second coming, kugaruka kwe kwa kabiri. Ko Kristo yaje mu isi bwa mbere azanywe na misiyo yo kuducungura, kudupfira, kutubabarira, aduha imbabazi tutaranazisaba. Ni igikorwa Kristo kinini yakoze cyane. Uyu munsi dutekereza tukagiha agaciro, tukongera kubaho ubuzima bwo muri Kristo, ariko ari ubuzima duhora duha agaciro guhamagarwa kwacu. Mugaragu w'Imana Paulo nkiri ahangaha kuri iki gice, reka muvuge kuguhamagarwa kwacu, kugira ngo ubundi tunategereze Kristo. Biba byagenze bite? Aduhamagara ate? Kugira ngo unasobanukirwe uburyo wahamagawe, ujye ubiha agaciro buri munsi. Nutekereza ko uri umukristo bikubera ibyiringiro. Haleluya! Nutekereza ko wakijijwe bikubera umunezero, bikubera umwanya wo kumva unezerewe. Paulo yandikira Timoteyo urwandiko rwa mbere cyo cya mbere umurongo wa 12, amuha ubuhamya, amubwira ibyo ashima Imana, amuha mbese amubarira amashimwe afite. Aramubwira ngo ndashimira Kristo Yesu. Uyu mugoroba nanjye ndashimira Kristo Yesu ngo kuko yatekereje ko kuko yambashishije, yarangiza agatekereza ko ndi uwo kwizerwa, akanyigabirira umurimo we, ampa umurimo we kubw'icyizere yangiriye. Mu yandi magambo, Paulo yasaga n'ushaka kugaragaza ko we ubwe akurikije Kristo n'icyizere cye n'ubwami bwe atari umuntu wo kwizerwa, atari umuntu ubukwiriye, akurikije uko yari ameze, akurikije eta y'ubuzima yari abayemo, akurikije imirimo ye yakoraga muri icyo gihe. Ariko aterura amagambo meza yandikira Timoteyo, aramubwira ngo ndashimira Kristo Yesu we wambashishije. Yari amaze no kumenya yuko atarabashije, yari amaze no kumenya yuko we yari umunyantege nkeya, ariko aterura amagambo yo kuvuga ngo ndashimira Kristo wambashishije. Iyo tumaze kumenya Kristo neza, duhita dutangira kwimenya intege nkeya, duhita dutangira kumenya burya ibyo tudashobora, duhita dutangira kumenya burya ko tudashobotse, duhita dutangira kumenya burya ko hari ahantu dufite intege nkeya, ahubwo Kristo kari gutubashisha. Yarangiza kutubashisha akaduhamagarira umurimo we, akatwapointinga, akatugirira icyizere. Mu yandi magambo, Kristo ahamagara abantu badafite icyizere mu busanzwe, badashoboye ibi bintu batabishobora, nyamara yamara kubagezamo nibwo batangira kubona yuko ibintu barimo ari amahirwe akomeye. Muririmbyi aririmba yuzuye umwuka wera avuga ngo kumenya Yesu ni umugisha ukomeye. Uyu mugoroba nifuza ko tuganira nyuma yuko tumaze kugera mu mukiza, nyuma yuko tumwizeye nk'umwami n'umukiza wacu, nyuma yuko tumwemereye ko turi babi, tukakira impano y'ubuntu y'agakiza yo kuducungura, yo kuduha ubugingo, yo kutweza, yo kuduhindura gusa nawe. Twitwara dute dutegereje ko azagaruka? Dore ko azagaruka n'ijambo ry'Imana ribitubwira. Icyo nicyo uyu mugoroba tugiye kuganiraho. Dutegereza dute kugaruka k'umwami wacu? Tugutegereje dute? Tugutegereza dukora iki? Twifata dute? Duhagaze hehe? Turi mu yihe adresse? Turindirira hehe? Mana yacu ishimwe cyane. Yesu ati mumere nk'abantu bategereza shebuja hagarukira ava mu bukwe. Shebuja ajya mu bukwe cyangwa se shebuja ajya muri misiyo runaka y'akazi yari agiyemo, hari abagaragu yasize.
Imana ishimwe cyane. Abo bagaragu hari inyifato ibakwiriye nk'abantu baherekeje shebuja, nk'abantu bategereje ko shebuja agaruka. Yesu azana iki kigereranyo kuri izi ntumwa. Yesu ikigereranyo arakiduhaye umugoroba, basore mu nteze amatwi, kugira ngo tumenye dukwiriye kuba tumutegereje dute, dukwiriye kuba turi kubyitwaramo dute, dukwiriye kuba duhagaze dute, dukwiriye kujya muri uyu mwanya nk'aba bagaragu bategereje shebuja, kugira ngo ahazira, yaza nijoro cyane, yaza hakiri kare, yaza birambiranye, yaza bitebutse, ngasange biteguye bamukingurire vuba, in a quick way, mu buryo bwihuse, mbese babe bari alert. Ni ukukuba maso. Yesu aravuga ngo hirwa abangaba shebuja azaza agasanga bari maso. Ndababwiza ukuri azakenyera abaherezi. Ibyo ni ibihembo, ni ingororano z'ibyo Kristo azadukorera. Reka ngo ndeke kuhatinda kuko n'ubundi turabana mu rugo, ahubwo nongere ngere kuri uyu murongo w'icyo dukwiriye kuba turi gukora. Arangije aravuga ngo hahirwa, ku murongo wa 43, ngo hahirwa uwo mugaragu shebuja azaza agasanga bikora. Mbese guhirwa kwacu bene data, guhirwa kw'abasore bizera Kristo bamurimo neza, kuri mu gukomeza gukora inshingano dufite muri Kristo Yesu. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Nibyo koko Kristo aduhamagara, Imana iduhamagara mu gakiza kayo, yari yarakoze ibisabwa byose kugira ngo agakiza katugereho ari impano yuzuye, ari impano yuzuye. Kristo arangiza byose ku musaraba, arangiza kuducungura, arangiza kuduha imbabazi, arangiza kutubabarira, arabirangiza byose. Twebwe twinjira mu mushinga uteguye, tudafite kuvunika na kumwe muri wo, ahubwo ari kuwizera, tukizera uwo murimo wadukorewe, tukagenda muri urwo rugendo. Imana yacu ishimwe cyane. Ariko nubwo bimeze bityo, hari inshingano dutegereza. Kugaruka k'uyu watubabariye, kugaruka k'uyu watubambiwe ku musaraba, kugaruka k'uyu nguyu watumeneye amaraso, dukwiriye kubitegereza dute? Dukwiriye kwiringira kugaruka kwe dute? Dukwiriye kuba duhagaze hehe? Dukwiriye kuba dufite iyi adresse? Dukwiriye kuba turi kubigendamo dute? Imana yacu ishimwe cyane. Amaze kubabwira ku murongo wa 43 ngo hahirwa uwo mugaragu shebuja azaza agasanga bikora. Mu yandi magambo, Yesu ari gutanga inshingano. Agakiza tugafitemo inshingano, agakiza tugafitemo responsibility. Haleluya. Imana data nyir'umushinga, yo creator, umuremyi wa byose, yashyizeho uyu mushinga kugira ngo tuwugumemo, kugira ngo tuwubemo, kugira ngo dukomeze tuwuryoherwe, twerezwe muri wo, dutunganirizwe muri wo, duse n'umwami wacu Yesu Kristo, dutangire urugendo rwo guhindurwa tukiri muri iyi si, kugeza ubwo Imana Kristo ubwe azatumurikira Imana ikatubona tudafite ikizinga, tudafite umugayo, tudafite umunkanyari. Uru rugendo tugiye kumara igihe tugenda, mu yandi magambo, twatangiye gutegereza umwami wacu, kandi si ukumutegereza gusa, mu buryo bw'umwuka turi kumwe nawe. Haleluya. Mu buryo bw'umwuka turagendana. Nibuka igihe kimwe Kristo ajya gusezera intumwa ze muri Yohana, arababwira ngo igihe kimwe kizagera ab'isi ntibe bakimbona, ngo ariko mwe muzamubona ko ndi hagati muri mwebwe. Haleluya. Imana iri kumwe natwe, Kristo ari kumwe natwe. Niyo mpamvu tudateye ubwoba no kuvuga ngo ntacyo tuzaba, kandi tuzamusanganira. Ubwo azagaruka tuzamubona. Ariko se bigenda bite? Ni ugupfa kumubona gusa? Ni ibintu biri automatique? Ni ibintu byikora? Cyangwa hari inshingano tubifitemo? Ndashaka kuvuga kuri iyi nshingano dufite na Kristo atanga nagaragaza mu ijambo rye, avuga ngo hahirwa abagaragu shebuja azaza agasanga babikora, bari muri iyo nshingano, bari muri iyi responsibility yacu ni iyihe? Ni ugukomeza gukurira muri uku kwizera, ni ugukomeza guhanga amaso umukiza wacu Yesu, ni ugukomeza kwizera, ni ugukomeza kwizera, ni ugukomeza gukurira mu ijambo ry'Imana, ni ugukomeza kumenya Imana binyuze mu ijambo, ni ugukomeza kwisetinga mu mwanya mwiza, twemera kwezwa n'Imana, twemera gutunganywa n'Imana, uko twibonyeho umugayo, uko twibonyeho kutagenda neza, uko umwuka tumurikiye, tukemera tukumvira. Mu yandi magambo, nta n'undi murimo udasanzwe wo gukora ahangaha usibye kumvira umwuka wera, usibye kumara igihe cyacu twumvira umwuka, usibye kumara igihe cyacu twumvira ijambo ry'Imana, aho Imana ivuga ngo nimukore iki, nimugende mutya, nimwifate mutya, mukemera mukabikora. Hahirwa umusore Kristo azaza agasanga kiri muri iyo nzira,
yo kwemera kuyoborwa. Haleluya. Wandikiye Abagalatiya Paulo ibice 2 murongo wa 20 arabwira ngo nabambanywe na Kristo ariko ndiho, ngo ariko sinjye uriho ahubwo ni Kristo uriho muri jyewe. Ngibyo nkora byose, dore ijambo nshaka gutindaho, ngibyo nkora byose nkiri mu bubi mbikoreshwa, ndashaka gutinda kuri ijambo, ibyo nkora byose nkiri mu bubi mbikoreshwa no kwizera umwana. Haleluya. Mbikoreshwa no kwizera Kristo. Mu yandi magambo, uburyo bwiza bwo gutegereza Kristo, uburyo bwiza bwo kuhanga amaso ku Umukiza wacu Yesu kugira ngo azasange twiteguye, ni ukumara urugendo rw'ubuzima bwo kwizera duhanze amaso Kristo, ni ukumara urugendo rw'ubuzima dukoreshwa, tutikoresha ahubwo dukoreshwa dute? Dukoreshwa n'iki? Dukoreshwa twizera, dukoreshwa twizera ijambo ry'Imana, dukoreshwa turishyira mu bikorwa, dukoreshwa n'ibyo dukora ibyaryo. Haleluya. Aho ngaho tuba turi gukora. Haleluya. Tuba turi muri ya nshingano, tuba turi muri ya responsibility. Mana ishimwe cyane. Musore unteze amatwi uyu mugoroba, nta kindi usabwa gukora, nta yindi nyifato usabwa ahangaha usibye kumara urugendo rw'ubu buzima ukoreshwa no kwizera Kristo. Kwizera Kristo bikaguhindukira drive, bikaguhindukira imodoka igutwara, aho utavuga ngo oya nkatisha iburyo, ahubwo aho kwizera kuyoboye Kristo nawe ugakebuka ukajyayo. Mana ishimwe. Aho kwizera kuvuga ngo umusore niyirinde, ntasambane, ntiyibe, ntiyigayishe, ntakore ibiteye isoni, ukemera ugatwarwa, ukemera ukabikora, amaherezo ukazareba iherezo ry'abasore bumviye Imana. Ese bene data, ntabwo mufite amatsiko yo kuzareba iherezo ry'abasore biringiye Imana, bizeye Imana, bemeye kumara igihe cyabo cy'ubuzima bakoreshwa no kwizera, bakoreshwa, batikoresha, batiyobora, bayoborwa. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Kandi mwibuke Paulo arongera bigarukaho mu rwandiko yandikiye Abefeso ibice 2 umurongo wa 10, aravuga ngo kuko turi abantu Imana yaremye. Musore unteze amatwi, uruwo Imana yaremye, nta kindi yakuremeye, ni imirimo myiza yo muri Kristo Yesu. Kandi iyi mirimo ntabwo ari imirimo mishya, ni imirimo Imana yateguye kera kugira ngo abantu bayo bazayigenderemo. Ni wa mushinga uteguye, nta kindi cyo kuzanamo, nta yindi innovation, ni ibintu Imana yasetinze kandi tubiyoborwamo no kwizera. Haleluya. Kandi ku kwizera kwacu dukurira muri ko. Turakura mu kwizera, turakura tukanesha, turakura tugatsinda, tukagenda tuba victorious etape par etape, nguko uko dutegereje Umukiza wacu Yesu. Hindukira rero, cyebuka, tangira wumvira umwuka, tangira wumvira ijambo ry'Imana. Umwuka navuga uvuge, wumve. Umwuka navuga ngo kora iki ugikore. Ntitumara igihe, hari igihe umuntu amara igihe asa n'ushaka gukonvenka umwuka, asa n'ushaka kwemeza umwuka ibintu runaka. Nigeze kumara igihe ndi umusore nkunda gukina umupira, kandi numva narabyirunduriyemo cyane. Mu buhamya bwanjye ho gatoya, nakuze nkukunda ndetse nanawukina, aho nawukiniraga ndetse nanabikoraga neza, ariko nkaba nshaka no kuba mu nzu y'Imana, nkaba nshaka kubitwarira icyarimwe. Kandi si uko gukina umupira ari bibi, ntabwo ari bibi rwose. Niba harimo n'ugukina si bibi, ahubwo bwa buryo bwiza bwo kunavuga ubutumwa bwiza mu gihe ubirimo wuzuye umwuka w'Imana, wuzuye gukiranuka, uri muri Kristo, kuko ukoreshwa. Nge rero icyo gihe nakimaze, ahubwo mbona hari ibirimo nafatanyaga n'abandi, mbona bitari mu nzira zo kwera, mbona harimo ibigare bibi rwose binanganisha habi, nkanabibona nkavayo nihana, nkavayo nca bugufi nsaba Imana nti Imana rwose mbabarira, sinzongera kugenda n'aba bantu, kuko iyo ngendanye nabo mvuga ibi bigambo, ndatandukira, njya kure yawe. Naratojwe Imana hakiri kare, nari nzi kwihana icyo aricyo, nari nzi kubabaza Imana icyo bivuze, nari mbizi hakiri kare. Ariko nanone nkaba nkunze kwikina umupira wanjye, nkaba nkunze kwibera muri ba bagenzi banjye tugendana muri ubwo buzima. Ariko mara igihe nsa n'ushaka gukonvenka Imana ko nshobora kubibamo kandi nkabimanaginga. Mara igihe umwuka nansaba kugira ibintu nihana, njye nihana, ariko nkamara igihe nshaka kumwemeza ko ntacyo bitwaye, mbona n'abandi babikora. Mbese mara igihe nsa n'ushaka kwemeza Imana ubuzima runaka ndimo ko ntacyo butwaye. Nyamara bene data, umwuka naguhishurira ikintu azi neza icyo ari gukora. Dore inshingano y'umwuka wera muri twebwe ni ukutweza, ni ukutumurikira ibidatunganye tukera. Uko twera, uko tubyemera, tuba dusa n'umwami wacu, tuba
haleluya. Uko twumvira umwuka niko dutunganywa, niko dukurwa mu bidushyirwa mu byiza, niko twiyambura umuntu wa kera twambara umuntu mushya umurikirwa no kwera kw'Imana, umurikirwa no kumvira umwuka w'Imana. Nguko uko dutegereza Kristo, nguko basore uko mukwiriye kumara igihe cyanyu cy'ubuzima mutegereje Kristo. No mu gihe Kristo byakunda ko mwegera indi etape tukimutegereje, mugashyingirwa, mukomeze mugendere muri iyi nzira. Ndabizi ibigeragezo birahari, muzageragezwa ibigeragezo byo mu busore, ariko no muri ibyo bigeragezo icyacu nta kindi, ntabwo tugenda nk'uko abandi bagenda, ahubwo twe turayoborwa. Nitwemere tuyoboke rero. Ikibazo dufite muri iyi minsi ni uko abantu b'Imana abacunguwe batemera kuyoboka. Hari ibindi turarikiye, hari ibindi tubona nabyo bifite inyungu. Ayo maso abona ibindi bidafite inyungu ntago ari amaso ayobowe. Byaza ariko hamwe no guhanga amaso Umukiza, hamwe no gukomeza gutumbira Kristo, hamwe no gukomeza kwiupdatinga ku by'Imana, dukomeza kumenya urugendo rwacu. Haleluya. Tumenya adresse yacu ko ari muri Kristo Yesu. Dore kizakubera ikimenyetso yuko watangiye gutandukira iyi nzira. Ndasoje ngeze ku musozo. Nuko uzisanga hari ibintu bimwe wajyaga wanga gukora, hari ibintu bimwe wajyaga wanga kugenderamo kuko wabyitaga bibi, nyamara uyu munsi ukaba utangiye kumva hari ukuntu wabitoreretinga, hari ukuntu wabyoroshya, hari ukuntu ushaka kwemeza umwuka w'Imana ko ntacyo bitwaye. Mbese ukamara igihe ushaka gukonvenga umwuka wera ko nta kibazo, akwiriye kukwihorera, akwiriye mbese kuguha agahenge kuko n'abandi babikora. Mbese ukamara igihe usa nawe ushaka kumukonvenga, hakaba n'igihe ugera ukumva ni ukuri byaracecetse, nta jwi rya kikubwira rikubuza, ugasa naho bifashe nk'ukuri. Icyo ni ikimenyetso cy'uko utari mu mwanya, ni ikimenyetso cy'uko inshingano wayiretse. Inshingano yawe ni ukuyoborwa, ni ukwemera. Haleluya. Nuguhora uri muri wa mwanya wo kuyoborwa, uri umwana utwarwa. Imana ishimwe. Icyanka umwuka w'Imana agasobanura cyane birenze uko ngewe nshobora kubisobanura. Tugana ku musozo, nagira ngo twongere twibukiranye uburyo bwo kurindira Kristo, uburyo bwo kumutegereza, kandi turi kumwe nawe kuko niwe udushoboza, niwe utubashisha. Ahubwo urugendo turumara kwezwa, dutunganywa. Nimwemere kwezwa kuko intego yacu ni ukumurikirwa Imana Data, ni ukumurikirwa Data wa twese uhoraho. Kandi nta kindi Kristo akora, atwezesha ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ryo ridutunganya, rikakwereka ko buryo uri guhaba, buryo uri kunyura mu nzira itariyo. Kebuka, ongera ukore, ongerwe mu mwanya, umara igihe ukora, kuko hahirwa umugaragu shebuja azaza agasanga bikora. Ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibyo afite byose. Mana ishimwe cyane ko ni ingaruka mbi ku mugaragu uzamara igihe cy'ubuzima yumva atabikora, adashaka gukora ibyo umwuka w'Imana amuyobora gukoramo. Imana yashimwe cyane. Master wacu ni Yesu, master wacu ni Kristo, master wacu ni umurengezi wacu, no twitangiye ku musaraba i Golgotha. Dusoza dusome n'ubundi dusoreze kuri rya jambo ry'Imana twasomye mu rwandiko rwa kabiri rwandikiwe itorero ry'Abatesalonike igice cya 2:16. Ni ijambo ry'ihumure, ni ku mwami wacu Yesu Kristo ubwe. N'Imana Data wa twese yadukunze ikaduha ihumure ry'iteka ryose, n'ibyiringiro by'ubwiza, n'ibyiringiro byiza byo kuzasa na Kristo. Amaherezo yacu ni ugusa na Kristo. Kubw'ubuntu bwayo nihumuriza imitima yanyu basore, ibakomeze kandi bakomereze mu mirimo myiza yose. Ngaho dukwiriye gutegerereza umwami wacu Yesu Kristo. Nimukomerere mu mirimo myiza yose ndetse n'amagambo meza yose. Yesu aduhana umugisha. Nagira ngo tugane ku musozo, dusenga Imana, kandi Imana ibaha umugisha kubwo kwemera kuyoborwa, kuko nibwo buryo bwo gutegereza kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Kuza ko azaza, birashoboka yuko urugendo twarusoza tukava mu mubiri ataraza gutwara itorero, ariko biranashoboka yuko yaza tukiri muri ubuzima, tukiri muri uyu mubiri. Ibyo byose bishobora kubaho. Uko byagenda kose rero, kumutegereza kwiza, tutagiye mu mafilozofi yandi, bizaba bimeze bite, bizagenda bite, nuko tuguma muri ubu buntu yatugiriye.
haleluya, tugakomeza kwera buri munsi, buri saha, buri munota, tukisetinga muri ya position, tukamwemerera akatuyobora. Haleluya, tukezwa, tugatunganywa. Nguko uko dutegereje kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Mana Data, amashimwe n'icyubahiro no guhimbazwa n'ibyawe. Ndagushimiye kubw'umugoroba mwiza turemeye, kandi ukaba uduhamagariye kurushaho kuzirikana position yacu naho dukwiriye kuba dutegerereje. Ni mu mirimo myiza, ni mu kukwizera, ni mu kukwiringira, ni mu kuyoborwa nawe. Ngaho dukoreshe aba basore bumvishira ijambo ryawe, ubakomereze mu mirimo myiza, ubakomereze mu ihumure ryawe, imitima yabo ihumure, kandi ubarindire mu ijambo ryawe, kuko ari ryo jambo ry'ukuri. Ngaho icyubahiro n'ikibi cyawe, y'ukuri kumwe natwe, kandi tubashishije rwose, mu izina ry'uwatombeye ku musaraba Yesu, niko dusenze byose kandi tubye twizeye. Amen.